akiri special na musaba ko yakubaka inzu y'amasaziro mu ntara y'amajyepfo akarere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana icyakabiri tiriri ntozo uzigaburire cyane zibyibuhe nurangiza ukure mwizi misega za zindi zibyibushye uzishumike izi misega uzishyire ku muhigo cyagatatu funga inkweto zawe ushyiremo imishumi ufunge ukomeze wambare umukandara wawe ukomeze ndetse n'ingofero wivune umwanzi icyakane huza abahanuzi n'abapfumu cyagatanu azambabarire tumwimikaba umwami kubera icyo nakimusaba sibyo kubera iki wimbaza impamvu ntabwo uri Paul Kagame n'ukuri mbona turabashuhuje aho muhereye hose mu Rwanda mu mujyi wa Kigali mu majyepfo iburasirazuba mu majyaruguru iburengerazuba turasuhuza abo mu bihugu duturanye abumva ikinyarwanda abo mu misozi y'umurenge abari Uganda abari Congo abari Burundi abari Tanzania turasuhuza diaspora diaspora nziza nkuko turi buvuge muri iki kiganiro diaspora iri mu bihugu bya SADC twavuga nka Malawi, Zambia, Mozambique, South Africa, turasuhuza abanyarwanda bari muri South Sudan, turasuhuza diaspora yo muri Canada, yo muri Australia, yo muri America, diaspora yo mu Burayi, mu Bubiligi, mu Bwongereza, mu Bufaransa, pays Scandinavia, Denmark, Sweden, Norvège n'ahandi, tubabwira tuti ciao ciao kandi tubabwira tuti mukomere cyane twiturifatanyije namwe muzagire noheri nziza kuko turakeka ku kiganiro na gitatu tushobora kuzagikura noheri yarabaye tunabifuriza umwaka mushya muhire uyu munsi rero turagarutse ngarutse ari Karasira Aimable sindi genyine ndi kumwe na Edward Mubaraka twagiranye ikiganiro ubushize kimaze iminsi ibiri kirebwa tukaba twaratangajwe cyane nuko commentaires zari zifashe dore yuko nta wuneza rubanda abantu benshi ari nta munoza abantu bari bamenyereye yuko kuri mbona kunenga ibitagenda kandi koko nabyo birahari bikwiriye no kunengwa ngo bikosore ariko abantu bagashaka ko kuri mbona guhora muri uwo murongo gusa ukuri mbona ntikube kwavuga ibitagenda nabwo byo muri opposition kandi nabyo byuzuyemo dore yuko ari opposition idashinga opposition idafatika opposition wabaza imigambi yayo ugasanga ntihari uretse gufatwa gusa no gufungwa buri gihe no gushora abantu mu bugizi bwa nabi bahita bafatwa nta kindi nguko tubona opposition ndabashuje Edward Mubaraka muraho urahura koma neza Karasira Aimable eh amakuru amakuru na mahoro ahubwo wowe umeze ute ndakomeye Yesu ashimwe amina amina Yesu ahimbazwe iteka ryose wenda mbonereho nange no gusuhuza bamwe mu bo wibagiwe sinavuga ko wibagiwe abo ngabo washuhuje nkuko nari mbivuze ahubwo nuko utahise ubibuka yewe ubushize nasuhuje abari mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango ibweramana muri Rwavu n'ingoma ahahoze kuri duwani kera n'ubu ngubu duwani iracyahari ariko uyu munsi ngiye gusuhuza abari mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana ndetse ndavuga nti nyagasani Imana ishobora byose cyangwa se umwami Yesu abagirire neza ndetse n'umuntu wese uri mu mpande zose z'iyisi ndamushuhuje mvuga nti nyagasani abagirire neza Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ahimbazwe iteka ryose murakoze cyane Edward Mubaraka twabonye komanteri ziradutangaza ariko nibyo twari twiteze kandi nabyo dushaka twebwe mu kuri mbona polisi zizaho ni ukuvuga ukuri uko kubona nta muntu tugomba kwima ijambo uretse ko abajajwa abazana ubusutwa bo bibaye ngombwa tugomba gukubitira ikinyoma ahakubuye tukabereka ibyo tuba dushaka kuvuga nabo kandi bakaba bafite tubahaye karibu ku kuri mbona uwo ari we wese wumva ataranyuzwe yanyura kuri contact zanjye zirahari ku kuri mbona akanterefona tukagira ikiganiro mbona nkubone ntago ari ibintu bitangaje cyane Ni iki wavuga kuri diaspora diaspora y'u Rwanda wayivugaho iki irimo ibice bingahe ese diaspora yo tuyumvise cyane cyane kuzi commentaire twabonye ari aba diaspora benshi bazikoresha banakoresha n'amazina atari ayabo
nk'umugabo akita mukamusoni Gerituruda ibintu bitangaje kandi akagira amaterime yo gutukana cyane bita abantu imbwa bita abantu ingurube ukibaza ukuntu umuntu warezwe umuntu kandi baharanira no kuyobora umuntu wafata ubuyobozi ukuntu yayobora abantu b'imbwa bikakuyobera mu gihe abandi bayobora abanyarwanda ibyo wabitubwiraho iki urakoze cyane Karasira Aimable ndetse no kuba wanyakiriye kuri channel yawe ya YouTube ukuri mbona no kumbajije icyo kibazo utese diaspora ifice nibingahe ese diaspora ndavuga gute diaspora nyivuga neza buriya buri munyarwanda wese iyi si turiho nibi bihugu byose bihari arahatuye yego niyo dushatse gusobanura urwanda abenshi bajya bumva ngo imana y'urwanda bitandukanye n'imana y'urwanda kuri babandi babyitiranya yego jewe nshobora kuvuga ngo imana y'urwanda Karasira ni imana y'urwanda kubera ibyiza wakoze yego ndavuga nti Karasira disiwe ni imana y'urwanda abantu ari umuntu bagera bakamana y'urwanda uziko ari umuco ari afite imico myiza bitewe n'ikintu wankoreye cyiza ngahita mpamya neza nti Karasira ni imana y'urwanda najyaga mbyigisha buri mu biganiro byashize mvuga ko abantu bari mu bice nka bine haramo bita barukurikira izindi babandi bari aho ngaho butukana bagatukana bavuga kwigaragambya kigaragambya tazi iyo bituruka niyo biva akaza nabo bita bagiye babona wa wundi ushaka kwigaragaza ahantu hose yuko ari igitangaza akaza uwo bita genyirizina ukorera ibintu ku izina rye ari responsable wabyo azi ibyo akora atajyanwa mu kigare atanyurwa ataricishwa ha hakaba noneho nabandi bafite ibyiza bihambaye abo tukabita imana y'irwanda imana y'irwanda kanaka ni imana y'irwanda umwami wenda mutara rudahigwa ari imana y'irwanda nk'urugero uru rugero ni rwiza utanze ariko noneho kugira ngo nsobanure neza banabyumve nuvuga imana y'irwanda umuntu ni imana y'irwanda uzabuvuga yuko hari ibyiza koze birenze ubushobozi bw'ibyo batekerezaga bitandukanye ni imana y'urwanda imana y'urwanda imana Rwanda urwanda ni igihugu gisobanura kwanda kwanda bivuga gukwira ku isi hose kwaguka kujya kure ni nayo mpamvu iyi si nk'umugabane wa gatatu ukora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba uyu ni umubumbe wa gatatu uyu mubumbe wa gatatu ukora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba niyo mpamvu mvuga ngo hariho ubutaka nta handi wabukura atari ku isi hariho umwuka mwiza duhumeka oxygen hariho na gaz carbonique sibyo mu Rwanda tugira rero na gaz metane numwihariko w'u Rwanda noneho yuvuze u Rwanda cyangwa se kwanda kwaguka gukwira ku isi hose niyo mpamvu ivuze ngo imana y'u Rwanda ubuvuze imana y'isi imana y'isi kwa isi yose abanyarwanda barahari abantu abanyarwanda barahari ni nayo mpamvu bakubazaga batese Karasira uraho yego ubwo uvuye Buganda cyangwa se Karasira uvuye Burundi uraho cyangwa uvuye Tanzania uvuye Burayi uvuye muri Amerika bakakubaza mu Rwanda rwawe rumeze rute Rwanda ni isi ahuri hose umunyarwanda yabo uraho urwanda umunyarwanda ageze hose ahinduka ku Rwanda batu urwanda rwawe ngawe rumeze rute icyo ngicyo nicyo navuga ariko nakubwiye ngo muri diaspora ngarutse ku kibazo wabajije abantu bari muri diaspora baratandukanye koko urugero natanga hari abari muri diaspora beza bubaha ibikorwa by'igihugu cyabo ndetse bakabisigasira bakanabibungabunga bakabitera n'inkunga urugero uzi icyo bita one dollar campaign abantu bari muri diaspora barayishyigikiye niba batanayizi abari hano mu Rwanda bamwe mu ntara zitandukanye bazaze bayirebe urwo ni urugero naba abatekereje one dollar campaign abo ni abanyarwanda beza bari muri diaspora ahari icyo bita bye bye nyakatsi yego bye bye nyakatsi abantu bo muri diaspora bayiteye inkunga baranayishyigikira ku buryo abari bahari murabizi bafashije abantu kwivana mu bukene babubakira amazu abo nabo muri diaspora
Iyo tuvuga diaspora n'abari Burundi bari muri diaspora. Yego rwose. Abari Uganda bari muri diaspora. Abari Tanzania bari muri diaspora. Kenya bari muri diaspora. Asia, America, Uburayi, Canada, bose bari muri diaspora. Ejo bundi. Sibyo? Agaciro Development Fund. Iyi diaspora yarashyigikiye. Naho COVID 19 bya coronavirus ndetse yugarije isi yose ntabwo ari mu Rwanda gusa, abantu bo muri diaspora baravuze ngo reka dushyigikire abanyarwanda bene wacu babashe kuva muri buriya bwigunge, babashe kuva mu bibazo bari barimo, babatera inkunga yo kugira ngo bave muri ibyo bibazo. Abo nabo muri diaspora banyuranye jewe nange harimo nabayinyujijeho kandi mbashimira, bafite inkunga batanga kandi itagendera mu gusenya ubutegetsi, itagendera mu gusenya ibyiza byagezweho, ari ugasanga mu gihe amashuri agiye gutangira, mu gihe hari igihe cyagiye abantu bari muri Corona nyine, muri COVID, muri lockdown, ugasanga bohereje utudorari dufashije abantu, utuero dufashije abantu, utu poundi dufashije abantu, udukorona dufashije, corona mvuga ntabwo ari corona, ni corona, Swedish corona, Danish corona, muri Scandinavia yitama corona, ugasanga aricyo bifashije abantu. Mu by'ukuri diaspora, tugiye kwirebera mu ruhande rwayo rwiza, kandi nkeka ko rugizwe n'abantu benshi, la majority abenshi, ijanisha ryo hejuru n'abantu beza batasenye badashaka gusenya iby'igihugu cyagezeho, kandi n'abantu usanga bafite na gahunda, bamwe baragiye mu kwagura ubucuruzi bwabo, business zabo, bamwe baragiye mu mashuri, abandi baragiye mu mishinga inyuranye, ugasanga batandukanye n'abandi wenda bashobora kuba baragiye mu mpamvu mbi, mu mpamvu zo guhunga ibibi bakoze, mu mpamvu zo kugira ngo bafate abantu babagire ingwate, ngira ngo mwakomeza mutubwira urwo byiza bya diaspora. Urakoze cyane, wenda unakomoje uravuga ngo hari n'abakunyujijeho inkunga. Yego. Nanjye hari abanyujijeho inkunga. Yego. Ndanabashima nanjye bo muri diaspora. Urugero, impamvu giye bampaye inkunga, jyewe mfasha abarwayi, abarwaye barwariye mu bitaro byo kwa muganga. Mfite group cyangwa se itsinda riherekejwe n'ikigo cyanjye mfite nyoboye, bafashije abantu gusura abarwayi, ndetse muri uko gusura abarwayi, uranyumva neza, muri uko gusura abarwayi tubishyurira n'ibitaro ibintu bimwe na bimwe, baramfashije mu gihe kimwe, ariko nkaba nifuza ko n'ubundi uwo mugambi bawukomeza. Rero tukiraho ngaho muri diaspora Karasira, nibakomere kandi bakomeze bagire ubutwari n'ubugabo, batunge batunganirwe aho bakura cyangwa se aho bakuye, Imana izabongerere. Niba n'ubu ku itariki zirindwi z'uku kwezi tugiye kwinjiramo, tubararike, nzasura abandi barwayi, ni ibitaro byose by'u Rwanda maze kubihetura, yego, kugira ngo byibura bavuge bati twebwe dusuye abarwayi, abababaye, abatishoboye, ibyo ni byo nkora cyane cyane. Wenda na nimero nahita nyibaha 0788352806, wagira +25 0788352806. Iyo ni kuri WhatsApp. Abantu bo muri diaspora iyo barambazaga batese wasuye abarwayi, ni gute twakujoininga gusura abarwayi, ni iki twagufasha, bose baranditse, haba Kibagabaga twarabasuye, haba Kumuhima twarabasuye, haba Masaka twarabasuye, ahantu hose hashoboka hari ibitaro bya leta, abantu bababaye bamerewe nabi twarabasuye, kugira ngo nabo byibura bagaragare nkaho hari abantu babari inyuma babafashije. Twanabishyuriye n'ibitaro, twabahaye bamwe imyenda yo kwambara, nta kintu tutabahaye. Diaspora nayo yagize uruhare mu gufasha ibyo ngibyo. Ni uruhande rwiza twavuze rwa diaspora. Yeah. Hari uruhande rubi rero. Wanyamuke kandi sibo benshi, niyo mahirwe tugira. Ntabwo ari benshi. Uru ruhande rubi imabure karasi. Usarura sakuza ukagira ngo ni bavuyeyo. Ahubwo ni induru. Ni ubusutwa, ni imijugujugu. Ndashingira wenda kuri comment banditse. Yego. Abantu bari muri diaspora babi ni abari muri opposition. Abiyita cyangwa se abiyitirira ko bari muri opposition.
aba bantu bihitirira ko bari muri opposition ni nabo batwatatse ejo bundi ubwo twakoranaga ikiganiro dusobanura neza ko ari ikirego cyatanzwe cya process bagina ABCD nabandi tutarondoye kubera ibibi byakorewe inyabimata mwese muzi yego kubera ibibi byakorewe hano nyabugogo abantu bateraza grenade abantu bakora ibibi byose bantu bashaka kuhirika ubutegetsi bwite bwa leta buyobowe na Paul Kagame re president twese twitoreye tugahindura itegeko nshinga mu ngingo y'ijana n'imwe kugira ngo yongererwe izindi manda nitwebwe abaturage twabikoze abo rero bakanamubika ko yapfuye abo barimo padiri na Himana eh bakanamubika ko yapfuye abo nabo muri diaspora bagiye tubisobanure mbi atari diaspora abari muri diaspora mbi cyane ese ubunda urabaza kugira ngo mbagusobanurire abo ntago mbazi wabasobanurira kugira ngo tubatandukanye kuko bashobora kujya basebya izina rya diaspora Karasira reka mbagusobanurire aba basebya izina rya diaspora kandi na my excellence ari Paul Kagame akunda diaspora ni nayo mpamvu habaho Rwanda Day yego urabyumva neza akajya guhura n'abanyarwanda bari Burayi America Canada abari mu bihugu bitandukanye bakaza kuganira nawe kugira ngo bumvikane icyo bakora kugira ngo bubake urwanda twifuze yego ahurimo nahumva ndahumva cyane aba rero iyo bamaze kumenya ko hari Rwanda Day batangira gushaka gukora imyigaragambyo bakandika ibyapa hariya bagatera amagi bafaje bafatanya n'abakongomani bagatera amagi ariko banatera amagi batamugezeho urabyumva ibyo bintu abenshi nabo muri diaspora nziza na abo ngabo nabari muri diaspora mbi diaspora mbi rero niyo turimo tugusobanurira uyu muntu ni umunyarwanda piwa twumve ko yavukiye inyabinoni yego twumve ko yavukiye ahahoze ari Ruhengeri twumve ko yavukiye irubava hahoze igisenyi abo barahari b'abanyarwanda piwa ariko basize bahekuye u Rwanda oh bafite icyo bikanga none bafite icyo bikanga ni nayo mpamvu iyo bageze hariya uranyumva neza iburayi babagenda bafite ID y'ubuhunzi ni impunzi nibyo nakubwira ko batandukanye n'abandi bikorera ama business cyangwa bajyanwe no kwiga ngo nagende ikintu bakora ntago ari umwana wawe Karasira wabyaye ngo umwohereze muri Canada ajye kwiga umwohereje iburayi ajye kwiga ahaha ubwenge agaruke cyangwa wagiye guhaha gushaka icyatuma yubaka igihugu cyacu ahubwo nabahunze bafite ID y'ubuhunzi ni bantu ki rero ni Karasira Aimable niwe ntanze urugero nta kibazo rwose ubutera umujugu ugenda akiyita Ange akiyita murekatete akiyita senatire kandi kenshi uko nta mwa baba bafite umwanya nta kintu babakora impamvu nayo turayikubwira noneho bakiyita foromine abo ngabo bakirirwa kuri WhatsApp bakirirwa kuri Facebook bakirirwa kuri Twitter bakirirwa kuri YouTube ibyo byose bakirirwa ku mbuga nkoranyambaga ari ugushaka ibibi gusa aho bitari yego aribwo bahora bashakira ibibi u Rwanda aro barimo imitwe y'abagizi bana nayo mafaranga babona nayaye urumva iyo umuntu afite ubuhunzi yemerewe ubuhunzi mu bimenye mw'abantu mwe muri muri diaspora aho muri twese twarahagize turahaza abantu benshi barahabaye uramyumva nta kintu waza kutubeshya urumva aba afite inzu y'ubuntu cyumva icyo cyane bamuha inzu y'ubuntu urabyumva ntaga yishyura ni impunzi urabyumva ibyo abafite amafaranga bamuha y'ibyo kurya baramugaburira ku buntu iposho urabyumva abana be baba bamushyize babashyira mu ishuri barabishyurira amashuri ari nabo bagira agaciro cyane urabyumva neza aho hantu urimo urahumva na twa dufaranga duke duke yababona utudorari amayero bakohereza mu gihugu cyacu aricyo cy'u Rwanda cyangwa se Afrika kuko ayo mafaranga yahageze ahita bamenya abagira agaciro bakubaka inzu bagafasha imiryango yabo bakirirwa batesha umutwe abanyarwanda bavuga ngo ni abantu bakomeye murakomeye kuki mutaza hano mu Rwanda byibura ngo n'indege ibazani bageze ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe mukomeye mute udashobora kuza ngo uhagarare I Kanombe ahubwo n'inshuti yawe umuvandimwe umubwira uti tuzahurira I Buganda tuzahurira I Burundi tuzahurira I Dar es Salaam kubera ko UID cyangwa se ibyemezo bikwemerera guhunga by'abanyarwanda uri umunyarwanda waranacuritse uravuga uti navuye I Burundi navuye muri iki gihugu ntago wakandagira mu Rwanda uzi amabi wahakoze wa muntu we muri diaspora waranadututse
ejo bundi ku kiganiro twakoze umva Karasira ibitutsi badututse gi byaranejeje cyane reka oya nange birashimisha gye iyo umuntu avuga neza mba numva ntacyo ndi gukora ubundi iyo bari kuvuga nabi hari intambwe buri gutera ko umuntu wese utera intambwe akenshi abantu barajijinywa urutoki bakarukubitira ku rundi bagaci ariko kandi burya nta muntu uje uvuga umuntu ngo agire ishyari ry'umuntu baho w'umusazi cyangwa iki usanga kenshi umuntu umuzima w'umugabo ari we bavuga niwe babika niwe bagira gute kuko umuntu usanzwe ari nta kintu avuze nta mpamvu yo kumuvuga nabi yego urugero ndavuga nti ibi bitutsi badutuka turabyishimira cyane mwabantu mwe muri diaspora biraturyohera ahubwo muze gukuba kenshi mudutuke ibitutsi birengeje ibyo mwari musanzwe mudutuka kuko iyo tugenda mu muhanda twumva ko ari umuntu muri diaspora wadututse kandi wo muri diaspora mbi yahangaha ahekuye abanyarwanda yiberaho nk'impunzi ubu ngo w'impunzi n'ubundi natukana ni n'akazi ke ashobora gutukana nibyo ngibyo yaravuze umwe mu batanze comment yaravuze ngo imbwa ebyiri yego zahuye tekereza reba umuntu wavuze ngo imbwa ebyiri zahuye arimo arabyumva kuko nejo azakurikirana kino kiganiro azashyiraho n'indi ko baranadukundirega barashyiraho n'iki kiganiro uwo numwe yaravuze ngo imbwa ebyiri zahuye ubwo ni mubaraka na Karasira iyi ndaravuga ngo ingurube ngo turi ingurube yego ngo ndi ingurube yego mubaraka ngo ndi ingurube sibyo urumva izo comment kandi abo barashaka kuvuga ngo turi ibicucu turi amabandi none banza utekereze uyu muntu uri muri diaspora noneho ari muri opposition kandi araharanira umwanya wo kuyobora ashaka ko yazaza kuyobora u Rwanda bwana Karasira Aimable uyu muntu wadututse ko turi ingurube akavuga ko turi imbwa wambwira azaza kuyobora ingurube azayobora igihugu cy'ingurube azayobora igihugu cy'imbwa ese azayobora iki niba uyu muntu ndagira ngo mumutekerezeho mwebwe mukuri iki kiganiro kuri mbona uyu muntu utinyuka hari na comment maze gusoma nonaha aravuga ngo ribu kubera yuko nareze padiri Nahimana n'abarusheso bagina hariya kuri ribu yavuze ngo nimubwire aya mabandi ngo ni ribu amabandi ribu murimi n'amagambo ribu ni Rwanda Investment of Bureau urankurikirana ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutasi cyangwa se ubugenzacyaha bw'u Rwanda ukambwira ngo nta mabandi ari urwego rw'igihugu washyizeho nuza waravuze kuri ari amabandi ushaka kuyobora iki gihugu uzakorana nande nta n'umwe uzayobora urumva ngo ribu n'amabandi ndashaka ngo umbwire wewe wabivuze ushyira ubwenge ku gihe numva bariya bantu nta n'ikintu bize wana nubwo batwebwe bariya bafite n'ibintu woya barakabije barizi yari yone komantere ndi nabonye ngo muri ibeshya hariya wari wababwiye uti nta bifaru muhahangana n'ibifaru by'ingabo z'u Rwanda za RPA za RDF kandi uko biriya n'ibintu bifatika bo rero noneho bahita bagusubiza bati na Kadafi biriya rero nicyo nanga cyane na napinga kuri opozisiyo yiyita opozisiyo ni ikintu bita transitivite nk'uyo mu mibare ngo A implique A B B implique A donc A implique C ibyo bintu rwose ndagira ngo abantu babyirinde ntibakagiranye ibintu bitagereranywa Kadafi yagize opozisiyo imurwanya ifashwa na OTAN yarafitanye ibibazo na Sarkozy ariko ndagira ngo mbabwize ukuri mwebwe opozisiyo ni uwuhe mubano mufitanye n'igihugu cyaba gikomeye icyo ari cyo cyose ku buryo mwavanaho ingabo z'u Rwanda ziriho ubu ngubu ni hehe mushingira uraha Karasira nkubwire abantu bo muri opozisiyo n'abandika hano twumve ko ari abantu nka 200 ni 200 cyangwa se twumve ko ari abantu 150 turabyumvikanaho nibyo opozisiyo kweri nari nabahaye address y'ukuntu umuntu ashinga umutwe wa politika no mu Rwanda kugira ngo yumvikane ko ari we muri opposition narabwiye ni munyure muri RGB
nimuva kuca muri RGB mwandikisha ishaka ryanyu nimumara kwandikisha ishaka ryanyu mujye muri forum y'imitwe ya politiki ariko aho bashaka ariko aho bashaka kugura urugero rwa Victoire ariko nibyo bavuze hano nibyo misenyeka ntago genje ndeba commentaire gusa iyo bambwiye ko ari mizinuka ndabikunda ariko ntago nkuze kureba batanze urugero rwa Victoire ariko Victoire process ye n'uburyo yanditse n'uburyo ashaka kwandikisha umutwe wa politiki twebwe nibitureba nta nubwo tubizi ntituzi naho bigeze babibajije Victoire kwari abo muri opposition nubundi na Victoire akaba ashaka opposition Victoire ko yakuba ku Rwanda igihe yaba abihere uburenganzira ko yanabona umwanya wo gukora politique mu gihugu yitwaje ishyaka rye baraza kuza na Victoire gute n'abavugizi be wa mugane nta nubwo twigize bayingabire Victoire nta nubwo twigize tumuzana arivugiye arababwira ngo nimumvugire oya ntago uko muzi arivugiye natwe kandi twibereye aho ngaho n'ukuri mbona uko ibintu tubibona kandi ukuri mbona ntukeke ko ukuri mbona ariko kuri kwa ubona ahubwo wowe nibumva bitakunyuze nyura mu gikari unyandikire uti tuzakore kuri Zoom se cyangwa uzantelefone tubishyire kuri telefone na utangaza ibitekerezo byawe ubwo rero wari kutubwira ibya opposition mbi no kuvuga ngo twarebaga diaspora mbi batari na benshi cyane baba barekereje icyabayeho kibi cyose nta systeme nta politique nzima bakunze no gutangaza cyangwa bakina aho gusanga politique yabiteka igendera mu cyagenze nabi niko kurevuga ngo ubu nta mukino bakina niko kubona umupira uri kuba wowe ukavuga uti ndi ikipe ihanganye n'iyi ahubwo ya kipe yaba yibereye muri entrenoma ukajya ureba ama squad abakoze uteye uti twebwe twabatsinda hariya wowe utagiye mu kibuga ngo nawe ukinane n'iyo kipe giye mbona ari nako bakora dura benshi bavuye hano muri 94 n'urugero rworoshye ruhari abavuye hano muri 94 bagiye bahunze ndetse banabyaye abana ni ukuvuga ngo umwana wavutse muri 94 aho bageze afite imyaka 26 n'urubyiruko aba bana barimo barabaroga baraho bahuburuzi bakababwira ibibi by'u Rwanda kandi basize bakoze aho nyumve neza n'umurage mbega wa n'umurage bari mu kubaha noneho nabo bitwa ngo ni bakuru ntibazi aho ibikorwa by'u Rwanda bigeze nubwo babibona ku mateleviziyo bakabibona ku ma channel atandukanye ku mbuga nkoranyambaga barabipinga ntago turabona umuntu muri opposition uvuga ngo ahantu hatari umuhanda arashaka kubaka sindumva havuga ngo ahantu hari amashanyarazi ndashaka kubongerera cyangwa nishyurira abantu ota mbahe mitiweli bazifuza yego ahubwo ibyo barimo ni ugusenya ibyagezweho batazi n'inzira banyuzemo kugira ngo ibyo bintu bigerweho abantu ngo bo muri banyahigiye ni ubwanjye nigireyo mvugana nabo hihorere muri banyahigiye oya nacyo tugiye twadahavuga ariko se wigeze wumva ari umuntu wo muri opposition uvuga uti tugiye gushyiraho ikigega byibura kibafashe mu kubaka cyangwa gusa no gushimishwa nuko byabaye bakabyinira ku rukoma Karasira banyahigiye ntabwo ariho hantu hataratera imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hari ibyaro bindi bitaratera imbere kandi biri muri gahunda yuko bazateza imbere bashyiraho ibikorwa remezo banyahe sinzi impamvu ariho batekereza bakavuga niba ari ukubera ko izina rijyana no kwituma no kujya mu musarane no kurya iryo zina ryabo bakaba ari bagenderaho wenda rikabaryohana sinzi impamvu ariyo mpamvu bavuga ngo banyahe sibyo nibagenze make aba bantu bo muri opposition niba bashaka kubana neza n'abanyarwanda niba ubwo ni opposition ndimo mvuga yego bavuge bati tuje iwacu mu Rwanda ariko ni nka ngirwa opposition ko ntabwo ari opposition nibaze hano mu Rwanda nibaze muri RGB nibaze nibyo mvuga niba ari opposition nibaze hano noneho kuri diaspora ariko ndavuga diaspora mbi yego murimo muratobera abana banyu hano mu Rwanda usanga muhamagarana buri munsi ngo murashaka umukobwa wo mu Rwanda mwiza uzajya kurongorwa ku mugabane w'Uburayi ni ukubera ko ushaka gusigasira igisekuru cyawe n'inkomoko kuki uhamagara uwo muntu kugira ngo ujye kumwanduza utangire uvuga ibyo bintu bibi urabyumva neza Karasira ndavuga rero opposition sibyo ntayo ntayihari okay dusa nk'abagana ku musozo Edward Mubarak baragukunze cyane aba diaspora nziza tutitaye kuri ayo makomantere kuko abenshi ni narabireba ntibakomante ari nabo tukunda cyane
abakomanta bagakomanta nabi nabo tubadutera courage zo gukomeza gukora dukubitira ikinyoma akubuye icyo rero nakubaza babonye uri umuntu ufite ibitekerezo bidasanzwe barabwira tu umugabo yo muganira abaganira neza avuga acukumbura ibintu kandi asa nkuvuga ibintu yumva adashakisha turagira ngo tukubaze Mubarak ugize amahirwe ukabonana na Perezida wa Repubulika ni nk'ibihe bintu bitanu wenda bitanu umva wamubazanya kuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame Karasira none uratangaje uravuze ngo ndamutse mpuye na Perezida wa Repubulika Paul Kagame namubaza iki yego cyangwa namusaba iki wamusaba iki wamusaba iki gye nta kintu namusaba icyo ni cyane kubera ko byafiye byose urabyumva yego ntago nasaba nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda cyangwa se ngo ngize amahirwe yo guhura nawe buriya guhura na Paul Kagame ari Perezida wa Repubulika y'u Rwanda hari uburyo bikorwamo Paul Kagame politike ye ni nziza cyane ku basesenguzi ba politike ya politike yo mu gihugu hagati cyangwa se politike mpuzamahanga isa nkaho idasa nk'izindi kuko yakoze icyo bita decentralisation ni ukuvuga ngo ubuyobozi ubutegetsi bwegerejwe iki abaturage dufite umuntu witwa umutwarasibo mu Rwanda arahari umutwarasibo agakurikirwaho uwo mudugudu iyo uvuye ku mudugudu ujya kuwa kagari iyo uvuye kuwa kagari ujya kuwa murenge iyo uvuye kuwa murenge ujya kuwa karere iyo ubonanye rero na mutwarasibo hano mu gihugu ibitekerezo byo muhaye sha uba wageze kuri Paul Kagame ndakurahiye uwo mugezeho urumva yo decentralisation ni nkaho umubonye ariko rero mu baraka hari babo tujya tubona nuko turi muri covid ari genye kuwa Perezida wa Repubulika ajya gasura ahantu hanyuranye ugasanga hari ibibazo byarenze bamutwara sibo byarenze abayobozi b'imirenge abayobozi b'utugara abayobozi no kugera ku ntara akabikemura ni urwo rwego rero nakubazaga nti biramutse ari ibintu ugiye kumwibariza mwibanga bidahuye nuvuga ngo ni ibintu wamusaba bidafitanu bihuriye n'ikibazo si ikibazo ni ibintu wamwisabira yewe namusaba wamusaba n'ese ubwo nimbivugira kuri kamera biba bitabaye ibindi bindi urumva bya bikiribanga se oya wabitunyurira muri bake yatukunze wenda reka ngo urugero rugatoye yewe urakoze Aimable Karasira mpuye na nyakuwa Paul Kagame tugahura imbona nkubone nkuko turi mu kiganiro tuganira nabonye appointment runaka iri special na musaba ko yakubaka inzu y'amasaziro mu ntara y'amajyepfo akarere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana kubera icyo nakimusaba sibyo kubera iki wimbaza impamvu ntabwo uri Paul Kagame wenda tuduhuye duhuye nawe nabimubwiye wavuze ibintu bitanu wenda icya kabiri namubwira nti nyakuwa Paul Kagame sibyo icyo ni icya kabiri ciririmbwa imbwa nyarubwana intozo ciriri intozo uzigaburire cyane zibyibuhe nurangiza ukure mwizi misega za zindi zibyibushye uzishumike izi misega uzishyire ku muhigo zibimpike birashimishe ibi nabyo wabimusobanurira icyo si cyakari wenda rubajije ikintu cya gatatu nasabanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame namubwira nti funga inkweto zawe ushyiremo imishumi ufunge ukomeze wambare umukandara wawe ukomeze ndetse n'ingofero wivune umwanzi ubose hano umwanzi wowe ushaka kuvuga n'ubuhera nawe nibutagira abanzi urumurame wenda icyo nzakimubwira nabanzi banyakubahwa nabanzi b'igihugu umwanzi uwo ari we wese n'uwakurogera yaba ari umwanzi reka tureke kuvuga byinshi cyane kuko ibyo wabimwibwirira mu mwibwirira duhuye icyakane icyakane wasabye ibintu bitanu icyakane nasaba nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda namubwira nti nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda huza abahanuzi n'abapfumu yego huza abahanuzi n'abapfumu noneho ubashyira ahantu hamwe uranyumva neza umupfumu n'umuhanuzi nusanga abo bantu ibyo bavuze ari iby'ukuri ujye ugendana n'umuhanuzi cyangwa umupfumu umwe kuko ntango mitagira umuraguzi yego rwose cyo ni icyakane cyo ni icyakane icya gatanu yego namusaba yuko narangiza manda ze twamutoreye twasabye nk'abanyarwanda
azambabarire tumwimika b'umwami wose nk'ibizanyurana n'itegeko nshinga ibyo ntago nshaka kubisesengura mu itegeko nshinga umwami ntabujijwe ndagira ngo azadufashe yo gahorana ingoma azatwemerere aba umwami w'u Rwanda mu gihe manda ze zirangiye urabyumva ibyo bintu ndabyumva nibyo ngibyo namusaba nibyo wabaja murakoze cyane tugana ku musozo sinzi niba hari ikindi kintu mwabwira abadukurikiye Duad Mubarak mwakigira icyo mutubwiraho wenda twumvise ko hari na gahunda yo kujya gusura abarwayi tariki zirindwi nimero mwayitanze wenda mwakongera mukayisubiramo urakoze Karasira Aimable gahunda ku itariki zirindwi za buri kwezi ntabwo ari ikibi tuzaba dukora buri munsi barambara imyenda yera bakavuga bati ubu ngubu byari umunsi wera w'umucyo n'ubundi ntago bizahinduka wenda inyigisho twatangaga nizo zizahinduka ariko ibikorwa twakoraga n'ubundi bizakomeza bibeho tuzajye dusura abarwayi tubagaburire bitumara kubagaburira tubambike bitumara kubambika tubishyurira ibitaro kubatashoboye kwishyurira hanyuma icyo gikorwa kibe icy'urukundo niba rero hari uwifuza nimero yanjye ya telefone niba uri mu mahanga watangiza akamenyetso ko guteranya ukandikaho 257 8 5 2 8 0 6 niba uri mu Rwanda wakwandika 0 7 8 5 2 8 0 6 nimero iba ari kuri WhatsApp wanyandikira kuri WhatsApp ndetse niyo washaka no kumpamagara wampamagara cyangwa se ukohereza na SMS isanzwe icyo gihe tukifatanya mu kugira neza mu gukora ibikorwa byiza ibikorwa by'urukundo ndetse n'abantu babangamiwe cyane bari hasi bakennye bashonje nabo tubitaho tukabagaburira rero ndabakunda mwese mukurikirana kuri mbona nababandi badutuka jyewe niyo mpamvu navuze ngo turabishimira mudutuka ibitutsi byinshi ese muzahembwa nande ku munsi w'imperuka murakoze cyane abakurikiraga ukuri mbona tubibutsa gukora like subscribe share na commentary ariko commentary zubaka uretse ko nizitubaka zigomba zitumenyesha umugambi w'ibyo tugomba gukora turabashimira cyane inshuti zacu mwese tubifuriza noheri nziza ciao ciao see you next time. Se kure pango nandikishijo tie bare na wati komezi muso buri chonde kandetse nicho mitamo chishwa mu mikorere chishwa mu myemerere ntangira gusenga nkabandi bana bose rukurikirize ndi mu madini yubu cyamubakirise tunaho masanga chishwa abagatorika badivendetse naba Yehova bahayi naba poro ndetse nizagikwaza chishwa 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 inozu rwango mana yinyize chishwa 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 mbuza kuwanje we mana yinyize oya chishwa chishwa Karasira Aimable nabaye humuwoye nkorera abategetsi bukamwe n'itibu nahigima gatoya ngodora ikigarasha namwe nyura gatoya ngodora iyo ntore chishwa hayo guhakwa indekesha ububoye ngiye gushaka imbere urujisho ndambagije Karalise ngo nigikara imiryango yacu ntitubana n'ibikara bandagira zubeda ngo kuko ari nzobe ugondeka burundu kuzashaka na rimwe chishwa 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 inozu rwango mana yinyize chishwa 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 mbuza kuwanje we mana yinyize oya chishwa chishwa
no kujya ubanga bariyo bakunde munyagire nk'iyo ndayihakanye ntuzane mu rwango sinzi ibyo mwapfuye kishwa hayo rwango yadusigiye amateka kishwa hayo rwango isiga abantu umukaga kishwa hituma hicwa inzira karengane kishwa hituma hashirwa inzira karengane kishwa himbuza kuvugisha ukuri murantege iminsi ntimuzi yo mushigaje maze impaka namugisha iyakaremye niyikamena kishwa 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 inoza urwango mana yinyize kishwa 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 imbuza kuwa njyewe mana yinyize oya kishwa kishwa